Ikaze kuri M24 TV. Reka rero nongere mbaramutse kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza aho muherereye hose muri rusange. Reka nkubwire ngo rero tuba turi kugutegura inkuru nyinshi zigiye zitandukanye, ariko rero kugira ngo ujye uwa mbere mu kuba wabona izo nkuru mu gihe tuba tumaze kuzisohora, icyo bugomba gukora rero ni ukunyeganyeza akantu k'akazogera kari hirya y'ijambo subscribe, hanyuma rero ukajya ubona ubutumwa bugufi bukubwira ko hari inkuru tumaze gutereka kuri channel yacu, hanyuma nawe rero ukaba waba uwa mbere mu kuhera ijisho amwe mu makuru tugenda tukugezaho ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye tuba twagiye tugutegurira muri rusange kuri M24 TV. Hanyuma rero reka nkubwire ngo niba utarakora subscribe, nawe rero wakora subscribe, hanyuma rero ukajya ukomeza kugenda ukurikirana byinshi bitandukanye mu byo tugenda tukugezaho kuri channel yacu ya M24 TV. Hanyuma rero uyu munsi ngiye kukugezaho ubuzima budasanzwe bwa Mutoni Agnes. Uyu nguyu rero akaba yarabaye umunyarwandakazi wa mbere wambaye umwambaro w'ingabo za Amerika zirwanira mu kirere, aribyo twita US Air Force Academy. Hanyuma rero ngiye kukugezaho byinshi bitandukanye ku buzima bw'uyu munyarwandakazi wamaze rero kuba yakwambara uyu mwambaro w'ingabo rero za Amerika zirwanira mu kirere. Hanyuma rero izari inzozi ze n'uburyo yaje kuzigira impamo ndetse n'uburyo yagiye kwiga muri iri shuri, hanyuma rero akaza kuba ubu tuvugana ari umunyarwanda wa mbere wambaye rero uyu mwambaro muri rusange. Reka rero nongere mbaye ikaze, ariko nanakubwira ngo niba utarakora subscribe wakora rero subscribe, ikindi kandi rero niba utarakanda ku kazogera wagakanda, hanyuma ukajya ubona inkuru zacu tuba twagiye tugutegurira mu gihe tuba twamaze kuzitereka kuri channel yacu ya M24 TV. Hanyuma rero reka mfate akaruhuko k'amasegonda nk'atanu, hanyuma rero nze nkuramburira byinshi bitandukanye ku bijyanye n'uyu munyarwandakazi n'uburyo inzozi ze yaje kuzikabya hanyuma akaza kuzigira impamo muri rusange. Reka mbaye ikaze rero, iyi ni M24 TV. Reka rero nongere mbahe ikaze. Hanyuma rero uyu munyarwandakazi Mutoni Agnes akaba rero yarize amashuri ye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ishuri rya United States Air Force Academy, ari naho rero yaje kwambarira ibijyanye n'uyu mwambaro we w'ingabo zirwanira mu kirere muri rusange. Nk'uko rero ikinyamakuru igihe cyabitangaje mu nkuru yacyo, Mutoni rero yakuze yiyumvamo kuzaharanira iterambere ry'u Rwanda ndetse yanashishikarije abandi banyarwandakazi kwinjira mu bijyanye n'igisirikare. Uyu mukobwa rero yaragerageje kenshi asaba kwiga mu mashuri atandukanye, maze ubwo yashakaga visa nibwo rero yahuye n'umuntu amugira inama yo gusaba kwinjira mu ngabo za Amerika zirwanira mu kirere, icyo twita US Military Air Force Academy. Nk'uko rero uyu mwari yemeje neza ko atigeze agira inzozi zo kuzatera u Rwanda umugongo ngo ajye gutura ibwota amasimbi aho abasore n'inkumi b'iyi minsi baba barangamiye, ahubwo akifuza kuzahavoma ubumenyi gusa. Inzozi rero zizaje kumubera impamo, ariko rero biba n'igitangaza ko yisanze agiye kuzaba intwaramuheto ibereye u Rwanda. Ubusanzwe rero abari bose baba bifuza kuzaba abaforomo, abaganga, abarimu n'indi mirimo yose iberanye n'umwari wisize akinogereza. Hanyuma rero Mutoni yumvaga hari izindi nzozi afite, ariko izo gutwara umuheto ntizari muri ubu. Ikigeretse rero kuri ibi nuko bitewe n'iterambere bidashidikanywa rero ku gihugu cy'igihanganye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo yifuzaga kuba ariho azahaha ubumenyi, ariko rero ku iherezo agataha mu rw'imisozi igihumbi ndetse akaza no kubaka igihugu cye muri rusange. Mu magambo ye rero yatangaje, yaravuze ati nahoraga nifuza kuzaza muri Amerika kubera uburezi bwaho burahenda, ariko nari nizeye kuzabona buruse. Yakomeje rero gukubita hirya no hino ngo arebe ko yahabwa buruse. Nuko rero ubwo yaragishaka urupapuro rumwemerera gutura ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo ashake uko yakabya inzozi ze ahatuye, nibwo rero umwe mu nshuti ze yamugiraga inama yo gusaba kwiga muri kimwe mu bigo bya gisirikare by'icyo gihugu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hanyuma rero uyu mukobwa nawe ntago yigeze azuyaza ndetse ayo mahirwe yarahawe ntago yigeze ayapfusha ubusa. Ntiyazuyaje rero, yaranditse arasaba, ariko yumvaga rero ibi atari bye.
nk'uko rero ari inkuru dukesha ikinyamakuru Igihe itangaza ku bijyanye n'uko yagiye kwiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hanyuma rero yumvaga ko nta mwanya azahabwa bitewe n'ibigango abiga muri aya mashuri baba basabwa kugira. Ati numvaga ibi bintu ari iby'abahungu, nibo bonyine babasha gukora imyitozo ngororamubiri igoranye. Ahangaha rero yavugaga ibyo abo bita pompage ndetse cyangwa se mu rurimi rw'icyongereza bita push up. Ngo rero ibyo bisaba ibigango aho bashyira amaboko hasi bagakoresha imbaraga z'igituza n'amaboko bamanuka bazamuka. Tireka rero sinakubwira, ese iyumvire rero nanjye uburyo naje kwinjira muri iri shuri, hanyuma nza kugenda nkora byinshi bitandukanye ndetse ari nako naje kuba niga ibijyanye rero n'igisirikare muri rusange, hanyuma ku bijyanye ariko nanone n'ingabo zirwanira mu kirere. Hanyuma se byose bijya gutangira byatangiye ryari? Ese byatangiye gute kugira ngo uyu mushukobwa cyangwa se uyu munyarwandakazi suri abe yahitamo kujya kwiga hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Hanyuma rero iminsi yaragiye iricuma nyuma yo kwandika ndetse no gusaba, nuko rero umunsi umwe bwari bwakeye ari nk'indi minsi yose, Mutoni rero hagiye kumva yumva telefone yo mu biro bya ambasade y'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika irasonye. Hanyuma rero Major Robert Atienza, icyo gihe akaba yari majoro, hanyuma mu mwaka wa 2014 rero akaba yari Lieutenant Colonel, aramuhamagara amubwira inkuru nziza atari yiteze cyane muri iyo minsi ko yatoranyijwe mu baziga mu kigo cya gisirikare hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu magambo ye rero mu nkuru dukesha ikinyamakuru Igihe yatangaje ko ati byarandenze, sinari mbyiteguye, n'abavandimwe ranjye rero byarabatangaje cyane. Ntibyatinze rero yahise ahaguruka atangira rero kwitegura imyitozo ngororamubiri, ayikorera kuyimara amezi agera kuri 3 yitegura, ngo hato rero amagara make nubwira bitazamubuza ayo mahirwe y'imboneka rimwe yaravonye icyo gihe rero ubwo yajyaga kwiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri iri shuri. Ndimo ndagenda rero nkunyuriramo byinshi bitandukanye uburyo yaje kujya kwiga hariya muri iri shuri, ariko rero ubu tuvugana akaba yaramaze kwambara umwambaro wo barangije imyitozo ndetse wabarangije amasomo hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mutoni rero yabanje kumara iminsi muri Colorado mbere yuko atangira amasomo. Hanyuma rero Captain Bill Andrews wamwakiriye bwa mbere yamubwiye ko amasomo azamuryohera ariko ko akwiriye gushyiramo agatege. Akigera rero mu ishuri rya gisirikare, benshi muri bagenzi be rero bari bafite amatsiko yo gusobanukirwa umuco nyarwanda, kumenya rero uko umuntu utari umunyamerika aba yiyumva, gusobanukirwa uko abandi bumva ibintu runaka ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Ibi rero ntibyamubereye imbogamizi na busa kuko bagenzi be nabo rero kubera kuva imihanda yose bataziranye kandi igihugu cyabo ari kinini, ubwo ndavuga ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, imico yabo rero iba itandukanye. Mutoni rero yatangaje ko yungukiye ubumenyi mu migezo ya gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyane cyane mu buryo bwo gukumira ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ati rero nta handi nigeze mbona gahunda zihariye zo gukumira no kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo rero nibyo yaganiriye n'ikinyamakuru Igihe, ibyo rero yaganiriye n'ikinyamakuru Igihe mu nkuru yacyo dukesha ikiganiro rero bagiranye. Hanyuma rero Mutoni yatangaje ko kandi nyuma y'amasomo yifuza kuzaba umuganga uvura ingabo zirwanira mu kirere ndetse akazanaganira n'abakobwa bo mu Rwanda, akabakangurira rero gusaba kwiga amasomo ya gisirikare, nabo bakiyongera umubare utari muto w'abanyarwandakazi basigaye batinyuka kujya mu gisirikare badafite ingingimira. Mutoni rero ntago yigeze akangwa n'ibishashagirana, dore ko umunyarwanda yavuze ko ibishashagirana byose atari zahabu, ahubwo we ko yashyize imbere icyamujyanye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aricyo kwiga ndetse no guhabwa ubumenyi ku bijyanye n'igisirikare, cyane cyane ku bijyanye n'ingabo zirwanira mu kirere. Ariko rero bikaba byaranaje kumuhira ndetse yaza no kuba akabya inzozi ze, aza no kuba rero
akabya inzozi ze dore ko yaje kuhakura impamyabumenyi. Yaje rero kuhakura impamyabumenyi ndetse anaba umunyarwanda wa mbere wambaye umwambaro w'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirwanira mu kirere. Urumva ko ari ishema rikomeye ku gihugu cy'u Rwanda ndetse no kuri uyu munyarwandakazi Mutoni rero Agnes muri rusange. Ku ruhande rero rwa M24 TV twavuga tuti felicitation cyangwa se congratulation, ariko rero tunashishikariza n'abandi banyarwanda bose bagifite akantu ko kwitinya ndetse no gutinya ibijyanye n'amasomo nk'aya ngaya ku bijyanye n'umwari, ko rero ari igihe cyiza ku bijyanye rero na VAR ndetse n'abanyarwandakazi ko batinyuka muri rusange. Nyuma rero Mutoni Agnes yije mu ishuri yize mu ishuri rya United States Air Force Academy rero muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ariho yize ndetse akaba ari naho yambariye umwambaro w'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirwanira mu kirere. Hanyuma rero ndimo nkugezaho byinshi bitandukanye ku buzima bwe ndetse n'uburyo yaje gufata umwanzuro kujya kwiga muri iri shuri ndetse akaza no kuhakura amasomo agiye atandukanye, ari n'amasomo yaje gusangiza bamwe rero mu banyarwandakazi hano mu Rwanda mu mwaka wa 2014 ubwo yagarukaga mu Rwanda muri rusange. Rero ndimo nkugezaho byinshi bitandukanye kuri Mutoni Agnes, ariko reka nkubwire ngo iyi ni M24 TV. Niba utarakora subscribe rero waba wa mbere mu kuba wakora subscribe hanyuma ukajya ubona inkuru zacu mu gihe tuba tumaze kuzitereka kuri channel muri rusange. Reka rero mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza ndetse no kunogerwa na gahunda zacu. Hanyuma rero M24 TV tugufite n'izindi nkuru zigiye zitandukanye tuba tugomba kugenda tukugezaho mu makuru yacu ya buri munsi. Reka rero mbashimire, bifurize gukomeza kugira ibihe byiza naho ubutaha.